Birumvikana ko abakinnyi bakeneye amamatche nk'aya ngaya ari ku rwego rwiza abaha challenges ngira ngo rero yani byiza turebye kuri mentale yabo birumvikana kugerageza ku kurwana watsinzwe birumvikana no ku nubyo twatangiye navuga ko butari bwiza ariko yabyo byose nyine nico cyiza cya kimikino nkingi niho honye nubibonera kuko mu manota bibari ibindi ariko ngira ngo nta kindi navuga kirenze icyo ngicyo ari ndi muteganya hagatanga cyane ko champion igiye guhagarara igihe ya turayifite ku wa gatatu tuzacana na vision twagomba gucana yura ku wa mbere ariko byahindutse ku munota wa nyuma kwita kibonetse songira ngo rero turagumana gahunda ya vision ku wa gatatu hari nibyavuzwe ko Rayon Sports nayo mwari gukina ariko polisi yayanze kuri kwabyo nuko Ah nawe urabibona nyine ntago wakina kuwa gatanu ngo ngere ukine kuwa gatandatu ubwo nawe ugisubizo ngira ngo waye tuciha niba baradutekereje ni byiza ariko nanone ntago babazi ngo twe dufite iziye gahunda ntago twari gutegereza ngo Rayon Sports izadusaba match nkuko babitekereje nako twe twatekereje ibindi kandi ngira ngo biragaragaye dukinye kuwa gatanu basabaga kuwa gatandatu urumva rero ko automatically bitari gushoboka guhagarara kwa championa ukwezi nabwo mufite abakinnyi mu ntamba n'undi mu mavubi commentary yanyu mbere na mbere hanyuma ubundi bavuze ngo abasigaye bakine cyangwa se ababyifuza n'ubwo bafite abakinnyi mu kibe y'igihugu bakine mwebwe ntimuri tayari kuba mwakina ariko banze utubwire ku guhagarara kwa championa muri rusange ingaruka ku bakinnyi kubatoza kuri ruhago ngira ngo ntago ndi buvugire abantu abandi benshi cyangwa se mu ekipe 16 birumvikana ko twese twari kuzakina niba tunahagaze ubwo tuzahagarara twese nta bazakina ngo abandi bicare ubwo urumva ko byaba byiza zaba ingaruka mbi cyangwa nziza ngira ngo twese zizatugeraho ngira ngo rero ntabwo ndi umwanya mwiza wo gusubiza ikibazo cyasubizwa wenda n'izindi nzego zitari njyewe bonere ko twabonye nyine ku ruhande rwa polisi nk'uko mugenzi wanjye yari abivuze ukurikije wenda abakinnyi isigaranye bavuze ngo shampiyona ikomeze mwebwe mwiteguye kuba mwakina ubwo tubabitegereza tukareba ko si ntago nabikwemerera ngo bavuze ko sinzi niba bazabivuga bazabivuga simbazi niba ari abahagaritse niba aribo bazavuga gutyo nanone simbizi ngira ngo rero tureke ku wenda kwihuta cyane mu makonkirizyo y'ibintu kadutegereze igihe kizatubwira twese turahari ngira ngo ibivugwa ni byinshi twabitega amaso cyangwa se n'amatwi byose hategeka imana boneri ko twabonye muri staff atoza munyezamu abanyezamu yinjiye muri staff aya boneri adusaba imyitozo arimo aritoza gusa bisanzwe ntago kandi yabari umutoza w'abazamu kandi na Jabira hari ngira ngo nawe urumvikana ko bitashoboka Ya, sa.